Okay, ngaho ngwino dusoze ikiganiro. Ntabwo nsubira mu kiganiro, ugisoza n'utagisoza ukireka. None se wicara hano muri frame dusoze ikiganiro? Yewe, sinsubira mu kiganiro, soza. None se ndasoza ikiganiro utari muri frame? Ikiganiro kimwe ndajya gukora massage. None se utari muri frame? Icara muri frame, ntacyo uri buvuge, dusoze ikiganiro. Ntabwo nsubira mu kiganiro, bro, mfite ikindi kintu ngiye gukora. Nyine icara, ngiye gusoza ikiganiro. None ako se, dore imbo, reka mubwize ukuri, dore imbo. None se kujwe ako se, dore imbogo. Dore imbogo n'isiko na bene wanyu mabere. Vava ngure dusoze ikiganiro. Ari hose se wakigoreye? Vava nga ihangane uze dusoze ikiganiro. Mwana, vava, reka mubwize ukuri, sinongera kwita basi dore imbogo, ntabwo nongera. Ihangane dusoze ikiganiro. Soza ikiganiro nitahire, ntabwo naje. Icara ariko ako se. Ntabwo ikiganiro kimwe aricyo ndi bukore, mfite ibiganiro byinshi nkora. Dore imbo, reka mubwize ukuri, nako vava Dore imbogo n'iso mabere ya nyoko. Ntabwo nongera, ntabwo nongera, mana yanjye. B'abanyamakuru b'ingenzi, hari n'abanyamakuru b'imbobo, b'ingegera, b'ingetura, baza banyweye urumogi. Nanjye naje nanywera urumogi. Cyane. Vava, reka mubwize ukuri. Urumogi mwana. Urakugaragaraho, kuko ntabwo nakubwira ngo nitwa Vava inshuro 10 warangiza ukabirenga. Kankanda akanyenyeri. Gira vuba ahubwo, cyangwa haze polisi. Polisi urayizana? Cyane. Byagenze ute? Kuko nawe nakoze irekoze. Utagakanze. Vava, ntabwo nzagukumbura. Umuntu Vava yari yiviriye gusenga. Umuntu wese udashoboye kumpamagara Vava ntazankumbure, ntazanere n'umwaka. Rata se wari uvuye gusenga? Rwanda narabivuze. Yaravuye gusenga. Umuntu uvuye gusenga se tukana gutya? Rwanda narabivuze, n'ubu ndabisubiramo, no muri weekend. Ntabwo ushaka ko itaha. twita mbogo? Muri weekend itaha kuwa gatandatu nzabisubiramo. Ntabwo ushaka ko twita dore imbogo? Dore imbogo si amazina yawe? Ntabwo dore imbogo ari amazina, dore imbogo ni indirimbo ye, nitwa Vava. None se kutukana nk'umutwa none? Ye, ntukana nk'umutwa kuko wanshogoje. Ngo amabere yande? Mabere ya nyoko. Ariko none Gira vuba nigendere. Yego rwose. Ngoma kandi mama warabizi kutukana gutya nk'umutwe. Kuko ni bene wanyu. Nagomba komokamo kukurusha. Abakomokamo, ariko urumogi kubarusha. Aho ngo urumogi, kandi nijye wahamagara RIB bakakujyana. Yihamagare urebe ko rutari kukunuka. Urumogi, izi dukoze isaha yose nibwo mbonyemo urumogi. Batanu. Shanda ukubonyemo dusoza pe, kandi nabonye uri umwana mwiza, sinjya kukubeshya. None urambonye mbonamo urumogi, urananukuma abantu bose bose bose. Nagututse kuko wanditse. Nanjye ndabishyira mu kiganiro. cumi na Kuramo. gatanu icyenda nturara utabisizemo. Ntabwo mbisiba. Ese waba uri kubisibira iki? Ngo mabere. Kandi aricyo nshaka, umuntu wese udashoboye kumpamagara Vava, narabivuze, babwiranga Urabyishe? bampamagaye azajya areka kumpamagara, ntacyo bari kumpamagara mbaza. Njya kuguha amafaranga.